ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Mwebwe mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV, ni mu mwanya w'ijambo ry'Imana nk'uko mumenyereye kandi mukomeje kurikurikirana kuri Kwizera Yesu TV. Tugiye kureba mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice byaho bibiri, ariko tuhere ku murongo wa karindwi. Dusome mu izina rya Yesu. Nuko Herodi ahamagara abanyabwenge rwihishwa, abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri. Abatuma i Betelehemu ni ati, nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana, nimumubona muze mumbwire nanjye njye kumuramya. Bamaze kumva umwami baragenda, kandi ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere, irindi igeraho umwana ari ihagararaho. Amina. Imana ishimwe cyane. Nifuzaga kukubwira ngo usabe Imana inyenyeri kuyobora muri iyi minsi y'imperuka, kuko Imana ifite inyenyeri. Ndabizi neza ko mwese ikintu bita inyenyeri ni ikintu kizwi cyane burya abantu ho mu giturage. Nge sinzi impamvu Kigali najya mbona inyenyeri nimba ari ukubera amatara menshi ahaba, ariko mu giturage iyo urebye hejuru ubona inyenyeri mu kirere ziba zihari nyinshi. Hanyuma inyenyeri nasobanura ko ari nk'urumuri kandi rugari rushobora kukuyobora mu gihe cy'umwijima, ariko iyi nyenyeri niyo nshaka kuvugaho. Yayoboye aba banyabwenge ngo bakajya kureba aho umwami Imana yavukiye, aho Yesu yavukiye. Uyu mwanya nge ndifuza kukubwira ngo mu bintu uri gusaba Imana, usaba Imana inyenyeri yo kukumurikira muri ibi bihe by'umwijima. Ubundi iyo urumuri ruhari nta rumuri rukenerwa, ariko ahantu hari umwijima hose hakenera urumuri. Aba banyabwenge byari byanditse mu bitabo bari bafite ibyo babwiwe, cyane ko burya abantu babana n'Imana cyangwa n'abandi bantu, hari abantu baba bafite ibintu by'imisi n'ibihe babaza ukuntu bizagenda. Ibyo bavanye mu bapfumu, ibyo twavanye kuma, hari ibintu abantu bagenda bavangavanga, bari babifite mu bitabo ko byari byarahanuwe ko hari umwami uzavuka akavukira hanaha. Hanyuma ngo Herodi ateranya abanyabwenge rwihishwa. Umwami Herode ngo ahamagara abanyabwenge muri icyo gihugu, ariko ngo abahamagara rwihishwa, arababwira ati, nimugende mujyane n'iyo nyenyeri, hanyuma mumenyera aho umwami yavukiye, nanjye njye kumuha amaturo. Yesu rero nahabwa icyubahiro. Umwami rero Herode ngo amaze guteranya abanyabwenge, arababwira ati, ndashaka mumbariza ahantu uwo mwami yavukiye njye kumuramya. Intego y'ijambo nashakaga mvuge kuri iyi nyenyeri. Bantu basenga, bakozi b'Imana, naho Imana itatubwira ngo iminsi n'imibi, amaso yacu yaduha hanyuma tukirebera ibindi. Iminsi turimo n'imibi, ni mibi naho utarota, ni mibi naho utakerekwa, ni mibi naho Imana itavuga. Ibyo wibonera iwawe, ibyo wibonera muri iyi si, ibyo tureba ku mbuga nkoranyambaga, ibyo tubona ku bakozi b'Imana, ibyo tubona mu miryango yacu, ibyo tubona mu bo tuzi, ibyo tubona mu bo tutazi, bitwereka ko iminsi ari mibi. Niyo mpamvu dukeneye inyenyeri. Dukeneye inyenyeri yo kutumurikira muri iki gihe cy'umwijima, igihe cy'ubugome, igihe cy'ubugambanyi, igihe cy'inzangano, igihe cy'inkora maraso z'abasenga ndetse n'abadasenga, igihe umuntu akwanga akakwica afite Bibiliya, igihe abantu barogeshanya kandi ari abarokore, igihe abantu bataye Imana, igihe abantu bavuye mu mirimo yayo, igihe abantu bari kuba ibikenya, igihe abantu babaye ibicamuke, igihe umuntu aguha 100,000 ngo nyicire uyu, akaguha 50,000 ati mumfungishirize, akaguha 500,000 uzamumfatire ku ngufu, akaguha ngahe ngo uzamunyirukanire ku kazi, igihe abantu bagukomanyiriza. Iki gihe ntago nkize njyenyine, hari ibyo nzi n'ibyo nabonye, ariko nawe hari ibyo wiboneye, narindi kugusabira inyenyeri. Ndashimira Imana kugira inyenyeri.
aba banyabwenge rero ngo bahabwa inyenyeri yabahaga icyerekezo ngo bageze ahantu umwami yavukiye iyo nyenyeri ngo ihagararaho haleluya yarabayoboye ibageza aho umwami ari nagera ngo mbabwire ngo iyi nyenyeri ndi gusaba ngo Imana yituzanire mu buzima bwa buri munsi bituyobore ni inyenyeri y'uburyo bw'umwuka igomba kutuyobora kandi kazatugeza mu gihugu cyo mwijuru ni inyenyeri ishobora kutuyobora kugira ngo tumenye icyo gukora iyi nyenyeri kwe kutuyobora kugira ngo tubone aho twerekeza iyi nyenyeri kwe kutuyobora kugira ngo tumenye amahitamo y'ubuzima iyi nyenyeri kwe kutuyobora kugira ngo tumenye abo tubana nabo inyenyeri kwe kutuyobora kugira ngo tumenye abo tugendana abo dukorana iyi nyenyeri kwe kutuyobora kandi umuntu utaragira iyi nyenyeri azarohama umuntu udafite iyi nyenyeri y'umwami Imana azagwa mu nzira umuntu udafite iyi nyenyeri azagwa mu ruza rwita ikiziba ubugingo buzabura abantu bazananirwa abantu bazihakana Imana abantu bazarimbuka ariko mbasabiye kugira ngo musabe Imana inyenyeri bayobora ese utayobowe n'Imana wamenya unyura hehe uca hano umuhanuzi akakubwira ati ciburyo niko Uwiteka yantumye wakata hano undakakubwira ngo Uwiteka yambwiye ngo ciburyo ibumoso wagera imbere undakakubwira ngo Imana irambwire ngo cahane imbere wakatira handi umuhanuzi ati cahane inyuma ni kuwiteka yambwiye akarindagiza k'abakozi b'Imana akarindagiza k'ingirwa abahanuzi akarindagiza k'abashumba n'abapasiteri n'abapotre na babishop ntago bakuyobora aho batajya inyenyeri nita kuyobora ufite ibibazo ndetse uteye n'agahinda bwira Imana Imana guha inyenyeri iyi nyenyeri yayoboye abanyabwenge ibageza aho umwami yavukiye natwe inyenyeri y'Imana nitumurikira tuzagera mu masezerano y'icyo yatubwiye kandi inyenyeri nitumurikira mu ntambara no mu byago no mu bigeragezo turimo tuzavamo nta n'agasatsi ko ku mitwe kangiritse inyenyeri nitumurikira ntago tuzabibigwari ntituzatsindwa ahubwo tuzatsinda mu izina rya Yesu dukeneye inyenyeri hari ibintu twari twizeye ko bigomba kutuyobora kandi kako byari byo ariko ntago ubu byatuyobora kuko nabyo byarayobye twari twizeye Bibiliya ko yatuyobora ariko bari kuyidusomera bari kuyicurika kandi mbona Yesu atinze kuza bashobora no kuziyandikiriza abo zijyanye nibyo bifuza nibyo bakeneye wahungiraga ku mukozi w'Imana akakuyobora ariko ntiyakuyobora kuko nawe yarayobye niyo mpamvu ngira ngo nkubwire ngo saba Imana inyenyeri ikuyobora uko kwe kurera abana wabyaye ikuyobora uko kwe kubana n'umugore washatse ikuyobora uko kwe kubana n'umugabo washatse ikuyobora uko kwe kubana n'umukoresha wawe iyo nyenyeri ikuyobora umenye inshuti zikugenderera ikuyobore umenye ibyo ukora n'uburyo kwe kubikoramo kugira ngo tuzabone umwami tubane n'ubugingo abantu ba kera bagiye bayoborwa n'inyenyeri kandi iyo nyenyeri ishaka kukubwira nta yindi ni Kristo n'urumuri rw'ukuri n'urumuri rwo mu mwijima n'urumuri rukumurikira ku manywa rukakumurikirana n'injoro n'urumuri rw'iteka inyenyeri rero iyobora abanyabwenge ngo igeze aho Yesu ari ihita ihagarara ihagaze bamenya aho umwami yavukiye ngo baragenda bari bajyanye amaturo y'icyubahiro bajyana amaturo bajyana amazahabu baramutura Mana nishimwe Mana iguhe inyenyeri iguhe inyenyeri imisi n'imibi iguhe inyenyeri ibihe biragoye iguhe inyenyeri ibihe birakomeye iguhe inyenyeri kugira ngo ugumane umwuka kurimo iguhe inyenyeri kuyobora kugira ngo ugume mu gakiza iguhe inyenyeri kugira ngo ugume mu murimo kuko Imana ntikora yonyine na Satani arakora ku manywa na ninjoro kandi byari gushaka hari kudushakira ibitwangisha Imana hari kudushakira ibiduteranya nayo hari kudushakira ibidutandukanya nayo hari kudushakira ibituzimya
hari kudushakira ibiturangiza, hari kudushakira ibidutandukanya n'ubushake bw'Imana. Ndifuza ko dusenga Imana. Ari cyo dushaka kubwira Imana muri aka kanya. Bwira Imana ngo impamvu ndi muri ibi bintu nuko nta nyenyeri ifite. Yuza kugira inyenyeri ntiwari kubivamo. Yuza kugira inyenyeri ntiwari kwivumbura. Yuza kugira inyenyeri ntiwari kujya mu bapfumu. Yuza kugira inyenyeri ntiwari guta Bibiliya. Yuza kugira inyenyeri wari kubukira umukirisitu. Nta kindi wazize. Wazize kutagira inyenyeri. Tugiye gusenga. Ongera usaba Imana inyenyeri yo kukuyobora. Mana turagushimye cyane. Uri umuyobozi w'ibihe byose, uri umukozi w'umuhanga, turagushimye. Muri aka kanya dushimye izina ryawe rihambaye kandi rikomeye. Sengiye abadukurikiranye bose kugira ngo bafashe kumvira ijambo kandi barisobanukirwe. Kugira neza kwawe kugere ku isi yose Mana. Tanga inyenyeri mu bakozi bawe kugira ngo bagire imitima ihindutse. Utanga inyenyeri kuba wahamagaye kugira ngo bagire imitima ihinduka. Turasaba inyenyeri mu gihugu cy'u Rwanda, turasaba inyenyeri mu itorero, turasaba inyenyeri mu buzima bwacu. Ndagushimye Mana, inyenyeri yawe igere ku bakozi bawe, kandi udukurikiranye wese ahindurwe n'iyi miburo umuha inyenyeri. Urakoze, ndagushimye Mwami, kumvise gusenga no gutaka kwacu, kandi ndagushimye ko kubw'uyu mwanya hari ibyo dukoreye mu izina rya Yesu. Amen. Mbifurije amahirwe kandi cyane byo kugira inyenyeri bayobora muri ibi bihe by'icuraburindi ry'umwijima, kandi muyoborwa n'inyenyeri mu minsi yanyu yo kubaho. Amahoro n'umugisha w'Imana bibatondagire nk'urume, ukuboko kwisumba byose gukomeza kubana namwe abakurikirana Kwizera Yesu TV, kandi Imana ikomeze kubaha umugisha mu buryo bwose mu izina rya Yesu. Amen.